uyu murimo kandi bawukoze neza cyane. Turanabashimira cyane kuko bakoze uyu murimo mu gihe harimo guhungabana mu itorero. Muzi intambara duciyemo, ariko abakobwa b'Isiyoni mwarahagurutse murakora, imiyaga murayirengagiza mureba imbere. Reka tubaha amashyi menshi cyane. Imana ibagiriye neza. Nkaba nsaba rero komite yakoranye namwe, mwakoranye muze hano imbere tuba muri kiri torero, hanyuma tubasabire, noneho ndaza kubabwira igikurikira. Ndasaba ngo komite mutera intambwe muze hano imbere. Ubwo muri komite harimo n'aba A12 bari muri A12 hajya, bari muri A12 nabo muraza. Dufite mama presidente muramuzi, ndagira ngo atere intambwe imbere gatoya. Dufite mama president, vice mama president aje imbere Mamirunuya. Undi nawe ntiyabashe kubona, nafite akazi, yari tantine speciose. Aba nabo bakoranaga bari mu miryango 12, ariko hari abandi babafashaga muri sinzi nibo ba president gatoya. Yego, uyu ni mimi ya vice president ushinzwe development n'ama evenement twakoraga. Tantine nkuko babivuze murabizi akora ibintu bya decoration, ayagize akazi kenshi uyu munsi kubera amakwe. Hanyuma reka mbere kubadahari, hari undi udahari witwa Karine, niwe yarashinzwe iby'amago akiri mato. Hanyuma hari undi udahari nanone mama Beya yarashinzwe ka urgent. Batubwiye bati umukobwa w'Isiyoni apfushije umuntu cyangwa se ararwaye bitunguranye, twari dufite uhita byorganiza akatubwira icyo gukora. Hanyuma reka mpere hano, uyu ni Uwimana Asteri, yari coordinatrice w'aba A12 bose, kuko byinshi murabizi bikorwa mu miryango yabahuzaga bagapanga, hasigaye tukaza kumubaza ibyavuyemo. Hanyuma aba ni Chantal wo muri Asheri, uyu ni Letitia uhagarariye Rubeni, uyu ni Pasi uhagarariye Zaburoni, uyu ni Letitia uhagarariye Dani, uyu ni Jackie uhagarariye Simiyoni, uyu ni Tamu uhagarariye Joseph, uyu ni mama Françoise niwe warushinzwe aba single mothers. No kuvuga ababyeyi bibana hano, ngira ngo niba barimo bakoma amashyi cyane. Uyu ni Angelique yarashinzwe kese ya sociale ya agafasha na Mimi muri departement ye. Uyu ni Tani yarahagarariye Naftali. Uyu ni mama Nelly yarahagarariye Lewi. Abandi badahari, Vestine uhagarariye Yuda, Odeta uhagarariye Gadi ari mu rugendo. Aba niba hari uwo nibagiwe ubwo nta kundi, aba nibo. Oliva nawe yadufashaga cyane mu bintu bya sociale, cyane mu guha amakaye abana kuko afite papeteri. Icyo rwose yagihagararagamo neza. Ndumva ari abo, murakoze. Amen. Turashima cyane mama presidente. Muramubona ari mutoya ariko ari strict, yavuze ngo mimi strict, we ni très strict. Ibazi iyi komite yarimo ba strict n'aba très strict. Rero mwakoze umurimo mwiza, kandi ibyo mwakoze Imana irabizi, Imana izabibitura.
ndagira ngo torero ry'Imana munyemere tubakomera amashyi menshi cyane. Amen. Ndasaba ngo Bishop Charles yigire hano dufatanye kubasabira umugisha w'Imana ko bagize ibihe byiza babanye natwe muri uyu murimo. Uyu munsi manda yabo irarangiye, barakoze neza, nabizerwa mu murimo w'Imana. Mu by'ukuri ari ngewe twakoze mu bihe bitoroshye ariko twarakoze. Ibyo turabishimira Imana cyane cyane. Reka rero dusabe, sindi bubapfukamishe kuko ni gymnastique ndende. Reka tubashireho ibiganza, noneho mwebwe mufatane mu maboko, hanyuma ababyeyi bombi tubasabire umugisha. Uwiteka Mana ikomeye, Imana y'imbaraga, turagushima kuri Imana y'ubuntu. Wagize neza Mana, ukoresha abakozi bawe mu bihe bikomeye ariko barakora. Ndibuka Paul abwira Timotheo ngo uzavuga ubutumwa mu gihe gikwiriye n'igihe kidakwiriye, kandi uzaba umuvugabutumwa wuzuye, ukora umurimo utareba abantu ahubwo ureba Imana. Urakoze ko ariko babigenje mu gihe cyabo, badushiriyeho urufatiro rukomeye, turabigushimiye. Waho umugisha mu mirimo bakora, mu mago yabo, mu buzima bwabo, mu mibereho yabo, bakingurira imiryango yakinzwe. Ubihishurire Mwami, ubakorera ibirenze ibyo batekereza. Abarwaye muri bo bakize, abafite ibibazo by'amago bikemure, abarushye muri bo Mwami batabare. Turagushima ko uyu mugoroba ubahinduriye amateka, ubinjiye mu rundi rwego, nabo bazabona ko bagukoreye, batakoreye umuntu ahubwo bakoreye Imana. Turagushima ko ingorano yabo ari nini kandi nyinshi mu ijuru, ugiye gukomeza ubakomeza kandi ubashigikira. Nuko icyubahiro kibi cyawe Mwami, ubwo bakomeje muri uyu murimo, tuzi ko uzabakoresha n'ibindi mu bwami bwawe. Hari byinshi bazakora, kandi umunsi umwe tuzagera imbere yawe uvuga ngo nuko mugaragu mwiza, wabaye umwizerwa muri bike, none injira mu bwami bw'Imana. Uko imbaraga zabo zingana niko bazikoresheje. Turagushima Mana ko wakomeje ubabera Imana n'igisubizo. Ni mu izina ryawe Yesu Kristo Mwami wacu, amen. Turashaka ifoto y'urwibutso, nabo ndagira ngo bayiteguye. Abakameramene barahari? Fabieri nta foto, nta ufite telefone basi. Reka twigira imbere, mwigire hino. Fabie baza Fabie niba nta foto bari bagomba gutegura kamera. Okay, abagufi mujye imbere, ariko ndasigarana na ba mama presidente bombi. Turareba iyando mwese, murakoze cyane. Imana ibaha umugisha ba mama. Ngaho dufate nama.
mutubabare badukurika kuri radiyo twarimo tuganira gatoya tutabashe kumva ibyo twari mu mwanya w'ifoto twifotozaga. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane, amen. Nyuma y'iyi gahunda abadamu b'i Siyoni kugeza uyu mwanya nta komite mufite. Turi mu nzibacyuho, ubu ngiye kuba nzi iby'icyuho mu kanya gato. Ndagira ngo dusubire gatoya muri Zakariya 9 ku murongo wa 9. Iri ni ryo jambo abakobwa b'i Siyoni bagenderaho, ni naho izina ryanyu rikomoka. Zakariya 9:9. Nezerwa cyane wa mukobwa w'i Siyoni, wa mukobwa w'i Siyoni we, rangurura wa mukobwa w'i Yerusalemu we, dore umwami wawe araje aho uri, niwe mukiranutsi kandi azanye agakiza, yicishije bugufi agendera ku ndogobe ndetse no ku cyana cyayo. Amen. Iri ni ryo jambo cyangwa se uyu ni wo murongo nyamukuru tugenderaho. Ndaza kuganira namwe gatoya ngo nezerwa cyane wa mukobwa w'i Siyoni we, rangurura wa mukobwa w'i Yerusalemu we, dore umwami wawe aje aho uri. Mwiteguye kwakira umwami w'abami? Murabyiteguye? Imana ishimwe. Nicyo gihe turimo muri ibi bihe, ndaza kubivugaho nyuma. Isi yose irimo yitegura kwakira umwami. Vision yacu ni iyihe? Vision iyerekwa ry'abakobwa b'i Siyoni, pani iyerekwa rya Zayoni cyangwa se rya Authentic Word Ministry. Iyerekwa ry'abakobwa b'i Siyoni ni irihe? Iyerekwa ni ugutegura, gutegurira umwami kuza kwe. Mugomba gutegurira. Niba umwami avuze ngo nezerwa umukobwa w'i Siyoni we, dore ndaje, iyerekwa ryanyu rero no kumutegurira kuza. Abakobwa b'i Siyoni mugomba gutegurira umwami w'abami kuza, mukamutegurira inzira. Ibyo mukumutegurira inzira hari ibigomba gukorwa kugira ngo uyu mwami tumutegurire inzira, cyangwa se natwe ubwacu twitegure kwakira uwo mwami. Hari bigomba kuba, mukeneye gukanguka. Tiwakwitegurira umuntu utari maso. Revival meetings, hakenewe ibiterane cyangwa se ibikorwa by'ububyutse bibyutse umukobwa w'i Siyoni kugira ngo abashe gutegurira umwami inzira. Icya kabiri ni amahugurwa atandukanye, trainings, gutegura, kwigishwa uko umuntu agomba gutegurira umwami. Icya gatatu ni ukubakwa, gutozwa, kwigishwa, abantu bakabasha kwigishwa mu bushobozi bwabo, capacity building, bakigishwa mu byo bashoboye, bakigishwa mu mirimo yabo uko bagomba kubibyaza mu musaruro mu buryo bwo gutegurira umwami inzira ye. Icya kane ni ukurwanya ubukene mu buryo bwose. Tugomba kurwanya ubukene kuko biranditse ngo ntiyakagire muri mwebwe abakene babamo. Ubundi umugore w'umwami ntakena, siko? Wari wabona umugore w'umwami akennye? Uretse abakristo nta handi umwami agira umufiance cyangwa se umugore w'umukene.
rero tugomba kurwanya ubwo bukene mu izina rya Yesu kugira ngo umugeni wa Kristo ari we mukobwa w'i Siyoni Imana imugirire neza. Icya gatanu ni uguhugurwa cyangwa se ubujyanama. Hari ibibazo byinshi abantu baba bibaza, hari ibibazo byinshi abantu barimo, ariko tubashe guhugurwa, tubashe kugishwa inama, kugibwa inama nziza, hari amakosa menshi tutakora. Yewe kugibwa inama harimo no kuyoboza ubuzima, urugendo aho ushaka kujya, ukabaza batise mwandangira hariya. Abakobwa b'i Siyoni rero tugomba no kugira abaturangira bakatwereka inzira aho tugomba kujya. Ibyo nibyo tugomba gukora kugira ngo dutegurire umwami inzira yo kuza. Rero hari gahunda bagenzi bacu bari bagize iminsi bakora muri iyi myaka 3, ndetse hari n'inzego bari baradushiriyeho batweretse hano zatumye uyu murimo ubasha gukomera kandi uyu murimo ubasha kujya imbere. Murabizi ko igihe cyose structure cyangwa se inzego ni flexible, ni dynamique, zigenda zihinduka uko ibintu bije, uko abantu bageze ahandi. Uyu munsi rero tugiye kubereka structure idatandukanye cyane n'iyari ihari, ariko kandi ifite utundi dutoye bitandukaniyeho, atari uko bitandukanye ku ipinga ibya mbere, ahubwo yuzuze aho bari bagarukije ikivi cyabo kugira ngo ayindi structure izamukirwaho. Twari dufite abapresidente 3, umukuru n'abandi 2 bungirije, ariko uyu munsi turagira umwe gusa. Dufite mama president umwe, abandi n'abamufasha. Ndagira ngo musaba atera intambwe hano imbere, Germaine Mukamusana. Ntabwo mumuzi? Ni bande bazi Germaine? Okay, murakoze. Abatamuzi namwe muzamura amaboko. Wow. Aba bantu ni bakuzi Germaine. Bagiye kumumenya. Germaine ntabwo ari mushya muri Zion. Twatangiranye nawe muri Cave. Nuwakera muri Cave uyu Germaine. Gusa yabanje gusengera ku Gisozi, yaraherekeje ajyayo gufasha umurimo, hanyuma aragaruka. Kandi no mu mama wicariraga mu ntebe, yayoboye inzego nyinshi za banke hano muri Fina Bank ndetse n'urwego Opportunity Bank, yarakitinze nka CEO warwo, directeur warwo. Ubu ngubu arikorera, afite imirimo yikorera. Germaine ntasakuza cyane nkanjye, ni pose uko mubireba. Ikindi ni strict, tugira abadamu bari strict. Noneho twari tuzi ko azaza ari soft gatoya, ariko noneho ni très strict. Ariko Imana ishimwe, ndagira ngo dukeneye abo muri ibi bihe. Ndagira ngo mumumpera amashyi mu izina rya Yesu. Imirimo azakora ni iyihe? Activité ze nka mama president. Activité ya mama president ya mbere ni ugukordona amadepartema yose ari mu mama. Azakordona amadepartema arimo atandukanye, ndaza kuyavuga, cyangwa se inzego zitandukanye zo mu mama. Icya kabiri ni uguhuza abakobwa bose b'i Siyoni baha muri Gatenga n'andi maparuwasi yacu mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Kuko nk'ubu ntimuzi mama presidente wa Kibagabaga n'urugero, cyangwa se ntituzi mama presidente wa Liège, ariko turamusaba ubu azadufasha duconnect kugira ngo vision tugenderaho nabo bayigendere. Ibyo biraza gutuma umukobwa w'i Siyoni ategura umwami icyarimwe, twese tubyukire rimwe, bamwe batabyutse cyane abandi babyutse. Ndabizi ko abakobwa b'i Siyoni barimo bankurikira ku isi hose, namwe ndagira ngo mubonereho. Uyu rero azadukorera link, azatulinkinga liaison n'andi mazayo. Icya gatatu azadukorera plan stratégique na plan d'action y'abakobwa b'i Siyoni bagomba kugenderaho, ndetse tugomba no kohereza mu mazayoni yandi. Ibi ngibi bazabidufashamo. Icya kane ni ugutanga raporo mu nzego zo hejuru za Zion Temple. Ibi nibindi bazamuha cyangwa se bizaza uko umurimo urimo waguka.
n'iyo mirimo ashinzwe. Hari inzego rero, inzego bazakorana n'inzego za turahera ku urwego rugomba kumufasha hafi n'urwa administration. Administration no kuvuga ngo abo mufasha mu mikorere ya buri munsi. Uyihagarariye ni Edith Nibakwe, ndagira ngo atere intambwe hano imbere. Yes, ashimwe cyane Edith. Edith Nibakwe ni bande bamuzi? Okay. Abatamuzi namwe barahari. Edith Nibakwe ni umukristo wacu, ariko kandi akaba n'umunyamakuru ndetse akaba ari mu bayobozi ba radio na televiziyo ya Authentique. Akaba ari n'umunyamakuru kuri RFI avuga igiswahili. Ndagira ngo muramuzi Edith. Benshi mukunze kumwumva Edith Nibakwe, yayoboye yafashe amaradio menshi nka Isango Star, ndetse nyuma baza kumuha imirimo yindi ahandi aranga, aravuga ngo ndashaka kuzamura radio Authentique. Ubu turi kumwe rero, uyu mu bintu bya administration arabishoboye. Iyi administration izakora iki bafatanyije na presidente? Icyo twita relation publique, cyangwa se guhuza ibikorwa, guhuza abantu, guhuza ibikorwa byabo akabishira hamwe. Ikindi communication, gutangaza amakuru, kuvuga amakuru, kumenyesha amakuru. Icyongeyeho za publicité. Mwumvaga publicité z'abamama zacaga amajingo yabo niwe wazibakoreraga. Social media azatumenyera Facebook y'abakobwa b'Sion, Twitter yabo ndetse na YouTube yabo, ibyo byose bijyanye nibigezweho ubu. Ikindi nanone azafasha mama presidente guhuza babadamu cyangwa se babakobwa b'Sion hirya no hino kwisi. Uyu ni uzabidufasha, ndetse n'inshuti za Zion, n'inshuti z'abakobwa b'Sion. Ibyo bizakorwa muri administration, harimo na secretariat muri iyo mirimo. Ntabwo ari wenyine rero, muribuka baba mama 12 batuzaniye aha mu nzego za A12. Aba A12 bo ntabwo bahindutse kuko ni imiryango gusa, komite niyo y'ubuyobozi niyo yahindutse, ariko ya miryango yakomeza gitiyobora mu A12 irakomeza. Hari batatu rero bazafatanya na Edith. Hari Jackie Masozera wo muri Simeoni, ndagira ngo aze hano. Hari Marie Chantal Afazari wo muri Asheri, aze hano. Hari Leticia Umutoni Wase wo muri Rubeni. Aba nibo bazafasha muri administration, muri secretariat y'uyu murimo. Bazaba bari kumwe. Ndagira ngo ahagarare hariya, nawe wigire hino mami. Mumwegere. Abakora batatu nibo bazafatanya. No kuvuga ngo bari kwari 12 bafite role bazakora muri buri departement. Bazafatanya na Edith muri administration y'abakobwa b'Sion. Amen. Indi departement ikurikiraho ni ya finance. Finance icungamari. Icungamari di hagarariwe na Chantal Uwanziga. Ndagira ngo atere intambwe aze hano imbere. Chantal Uwanziga. Karibu. Chantal Uwanziga. Okay. Finance. Chantal Uwanziga ni bande bamuzi? Okay. Abatamuzi. Chantal Uwanziga ni umukobwa w'Sion. Numwe muri mwebwe, ariko niba abantu badakunda kuboneka cyane, badakunda kugaragara. Chantal Uwanziga nawe ni umukobwa w'Sion, ariko yari umuntu ushinzwe ibintu bye
by'imari mu kigo cya Cotraco, ubu ngubu arikorera, afite societe ye prive nawe, ibintu by'imari no gucunga imari arabizi. Ndagira ngo mumuhe amashyi. Finance niwe uzaza udukorera budget y'abakobwa b'Isiyoni y'umwaka wose. Ikindi nanone kudufasha gukolekta offerings, amaturo, impano batanze muri Zion mu bakobwa b'Isiyoni cyangwa se n'ibindi byose byo gufasha umurimo, niwe ushinzwe kubimenya hamwe n'abo bakorana collection yabyo. Ikindi no kumanaginga hamwe na presidente konte y'abakobwa b'Isiyoni, hanyuma no gutanga raporo ya finance, umutungo wanyu uko wifashe. Kuvuga ko mbabarire mu giterane muzajya mukora cyanyu bazaza babagezaho raporo ya finance yanyu uko imeze. Ibiterane muzaza mukora buri kwezi. Ntabwo ari wenyine, arakorana no mu mama cyangwa se umukobwa w'Isiyoni muri Benjamin, Asteria Uwimana. Ntabwo ari wenyine nanone, ari bukorane na Odete Murekatete wo muri Gadi, ntabwo ahari, ari mu rugendo. Karibu Asteri. Nasaba ko abahede w'amadepartema mwigira imbere gatoya, hanyuma ababashyigikiye karibu ma Imana go umugisha. Ni bande bazi Asteri muramuze? Uzi ko Asteri ari celebrity, Imana go umugisha cyane. Chantal, ko batakubajije nibagiye kubaza. Ni bande bazi Chantal? Na muramuze. En fait aba na abanyu murakorana buri munsi. Imana ibaha umugisha. Hari departement ya mission na evangelisation, no kuvuga ngo ivuga butumwa ndetse niyohereza butumwa, iyobowe na Violaine Akimana. Violaine Akimana, karibu. Imana go mugisha. Hagararaho hirya ya Edith. Ni bangahe bamuzi Violaine Akimana? Okay. Abatamuzi? Violaine mwamuyoberwa gutera umukobwa w'Isiyoni. Violaine Akimana yayoboye abamama bari hagati y'imyaka 1 n'itanu muri Zion Temple ya Huye. Ikindi agira umutwaro cyane wivuga butumwa, noneho no mu mirimo isanzwe ni umu analyst cyangwa se afite imirimo ayoboye mu kigo bitarura citumanaho. Donc ibintu by'itumanaho, ibintu by'iki byose biri mu nshingano ze. Rero mission na evangelisation bishinzwe Violaine Akimana. Violaine Akimana azafatanya na Ani Ukundwa Sabinyana wo muri Naftali na Mugirasoni Nadia wo muri Levi. Ndagira ngo murabazi abana bo mu muryango wa Naftali n'umuryango wa Lewi. Karibu namwe, Imana ibaha umugisha. Activité ya evangelisation na mission ikoriki. Bazadushiriraho icyo twita reveille ya buri kwezi. Ni kuvuga ngo buri kwezi abamama mu mezi 12 muzamugira igiterane rimwe mu kwezi cy'ubuvyutse bw'abamama. Iyo niyo monthly revival meeting cyanyu. Hanyuma nanone hagati yaho muri uko kwezi hazaba hariho amahugurwa y'abamama muri rusange, ariko amahugurwa y'amagrupe nanone atandukanye. Abo mwita abasara. Abasara ni abagore bafite abagabo bakijijwe. Abo nabo bafite ibibazo byabo. Abo nabo bafite ibyo bagomba kwiga. Abo nabo bafite ibyo bagomba kumenya. Bazaba badutegurira inyigisho mu gihe kimwe z'abagore bafite abagabo bakijijwe. Hari igihe umugabo akugora ukibaza niba akijijwe kandi arakijijwe. Kandi muzanaho no gusenga.
ariko yagukorera utuntu tumukibaza se ni umupagani, cyangwa nawe akibaza se umugore wanjye ni umupaganikazi. Ibi bikaba gutyo. Ikindi nacyo hakaba uburyo mushobora kuba mukijwe mwembi ariko ari byo mudahuzaho. Abo bafite ibibazo byabo bitandukanye n'abandi. Hakaba rero indi groupe ya kabiri ayo bo mwita abajowana. Ba Jowana muri Bibiliya ni umugore wa Mukacuza. Cuza yakoranaga na Herode, muri ba bagore bakurikiraga Yesu kandi bakamufasha mu byabo. N'umunsi wo kuzuka, Maria Magdalene, uyu Yohana ndetse na Maria nyina wa Yesu bari ku gituro mu gitabo cya Luka. Uyu mudamu rero we yarakijijwe ariko afite umugabo udakijijwe. Iyi ni groupe y'abajowana b'abakobwa b'i Siyoni. Muri aha mwaje gusenga ariko abagabo badakijijwe. Hazaba namwe inyigisho zanyu zihariye. Ni gute uwo mugabo wawe udakijijwe mwabana, mwakubakana, ibyo gukorera bibi byose ni gute, ni zihe nama wahabwa? Abayowana rero namwe murahari muzafashwa. Hakaba itsinda rya gatatu, aha ni muri evangelisation no muri mission, gice cya training y'abadorcas. Abadorcas ni bandi? Ni baba mama bibana ubwabo bakagira n'abana ariko badafite abagabo. Hari abapfakaye, hari abatandukanye, hari n'abagize impanuka zaje kuvamo nziza barabyara. Kuko umwana ni umugisha. Umuntu yagize impanuka arabyara ariko uwo mwana uje ni umugisha. Abo baba rero nabo bafite n'abadorcas. Niko Dorcas yari ameze igihe cy'aba Petero bagiye kumuzura. Nawe yari umwe mu bapfakazi wari ufite uruganda rwo gufasha abandi bapfakazi. Imana iza kumugirira neza, anapfuye arazuka. Ariko kandi n'abandi yego ndabiza dukunda kubita bapfakazi kuko muri abagore ba Emmanuel. Ako kazi nari dukunze kukabita mwebwe muri abadamu ba Emmanuel. Imana iri kumwe namwe. Yesu ashimwe cyane. Mbere yuko Emmanuel yigaragaza fizike ngo jambo yahindutse umubiri, icyo gihe namwe mu mufite inyigisho zanyu zihariye ko hari ibibazo umuntu agira uri wenyine ukabura uwo mugina. Abana bakakunanira bakeneye igitsure cy'umupapa ukamubura. Imisemburo y'umubiri kabyuka kuko ni Imana yayiremye. Ibyo byose ni ibintu abantu bakeneye kuganiraho biherereye. Muze mwenyine twihererane, munsanga ahantu hatari abantu, dore imiruho rabaruhije n'urusaku rurabaruhije. Kaba ngaba baba bafite urusaku rwinshi rubarusa hanze. Iyo umuntu adafite umugabo, umuntu wese yumva yakurongora. N'utarakuvugishaga kera ngo hagarara, ukamureba ukavuga ati koko narafakaye. Cyangwa se kuko wabyariye iwanyu umuntu wese akumva yaba fiancé wawe, wamwitegereza ukavuga ati ariko mana nahangeze. Ibyo byose ni ibintu abantu bagira ariko badafite uwabibaganiriza. Ibyo rero abamama, abakobwa, abo babyeyi bashiki bacu ba Dorcas, namwe tuzabitaho. Hari abanyuma rero ni aba Esteri. Aba Esteri ni abakobwa benda kurushinga, cyangwa se igihe cyo kurushinga cyageze hakavuka ibindi bituma atarushinga, akaba ategereje indi sikre yindi izaza. Abo nabo bakeneye amahugurwa yabo special. Iyo umukobwa atangiye kugira imyaka 30, tangira kwibaza niba Imana yumva gusenga. Kandi ubwo hari n'uwagira 30 yarize cyane kubera amashuri, akaba ari mu mashuri, ariko hari ugira 30 w'abandi nta n'amashuri yifitiye, yarategereje hakabura nuko manga hoti.
aba namwe tuzabasengera kandi tuzabaganiriza. Yesu ashimwe cyane. Aba Esteri namwe murahari, Imana ishimwe. Ibyo biri mu nshingano za evangelization. Hari departement ya intercession ihagarariwe na Beatrice Nyiradende. Ndagira ngo arahari Beatrice. Sinavuze abagufasha, sindabavuga, ndabavuga, nari nabavuze. Imana ishimwe Nyiradende. Nibyo mumbabarire nibagiwe umumama witwa Pasi arahari cyane. Pasi yaje uracha nimukirwa yicara nta kibazo, ntabwo yarameze neza. Reka bakurebe hanyuma wicariye, haguruka ubiyereke. Muramuzi? Oh sorry Pasi, Imana iguhe umucyo. Wabashije kuza bakize se? Wavuye mu bitaro nimugoroba? Imana iguhe umugisha. Twaragusengeye, n'Imana ishimwe ko mfishe gusenga. Komeza wicarira aho ngaho. Uyu nawe nitujya gusengera abandi uraza, sibyo? Urihanganuza. Merci Pasi. Intercession dufite Beatrice Nyiradende. Ni bande bamuzi? Abatazi Beatrice muzamura amaboko tubarebe. Okay, no muri abana bejo bundi muri 2015 16 17 cyangwa 18, ariko Nyiradende uriya no wakera cyane muri Kave twaratangira. Afite abo bakorana nabo bo mu muryango wa Joseph Charlotte Batamuriza, Isakari Gloria Mugabekazi, Juda Vestine Muzirankoni. Ndagira ngo nabo baze. Batamuriza, Gloria arahari, Gloria Vestine ntabwo yaje Vestine. Okay, Gloria aba bafatanyije nawe muri intercession. Donc nudusuko bakiya bafatanye nawe gutegura gahunda za buri departement. Niba abandi 12 ariko bazafatanya na departement ya sociale na development ihagarariwe na Stephanie Zaka. Ndagira ngo atere intambwe hano imbere. Oh, sinavuze inshingano za intercession. Okay, karibu Stephanie. Sagumisha. Nawe nagusuhuje. Okay. Double. Nkiraho icyo intercession izadufasha gukora ni ibintu bahora bakora n'ubundi muhora mukora mwese, gusengera imirimo y'aba activité y'abakobwa b'Isiyoni. Icyongeyeho gusengera imiryango yacu. Icyongeyeho kudushiriraho iki kintu bise ngo ni ijoro rimwe n'umwami. Mwabisabye gukora ijoro rimwe muri kumwe n'umwami, rimwe mu kwezi y'amakesha. Ijoro rimwe n'umwami rihindura ibintu mu buzima. One night with the king, umwami w'abami, mutaramane nawe mumubone. Ako nakazi ka intercession. Departement social. Ni bande bazi Stephanie zamura ko turebe. Harabamuzi Stephanie? Ndabona bamuzi. Abatazi Stephanie ni bande? Aha, Imana ishimwe cyane. Stephanie umutware we niwe uhagarariye universite yacu aku. Ni umudamu wa Dr. Zaka. Mu by'ukuri twarakoranye ngewe twakoranye muri Alliance Evangelique. Niwe wari ushinzwe programme ya development no guteza imbere abadamu. Uyu mumama Imana yamugiriye neza cyane, tuza abadamu benshi yafashije, n'ubundi ategura
inyigisho zo kwigisha abantu, bigisha abantu kuva mu bukene. Hari abo bafashije bahereye ku busa 1000, none uyu munsi bafite amazu, bafite amamodoka. Uyu mudamu yarabikoze cyane. Kindi nanone afasha, afite n'inararibonye ndetse no mu bumenyi bwe yarize, ni n'umuteoloje, yize ibintu za development na counseling na theology. Turashima Imana cyane, akansoringa abantu benshi cyane, kansoringa amago y'abakozi b'Imana, kansoringa abamama, kansoringa iki, n'umwe mu bakozi b'Imana badufasha mu murimo. Uyu rero azadufasha muri mu buryo bwa social. Abo bakorana, ndaza kuvuga uyu murimo, abo bakorana ni Leticia Uwamariya wo muri Dani. Leticia arahari? Okay, karibu mama. Hari Yvonne Mugiraneza wo muri Benjamin. Hari Oliva Uwimbabazi. Ntabwo baje. Oliva bari hanze. Yvonne Mugiraneza afite ubukwe. Okay. Uyu murimo uzakora iki? Social. Harimo ibintu bine. Activite zayo nicyo twita umutima w'umusamariya, Samaritan heart, ariyo mwita charite. Samaritan heart ni terme yo muri Authentic Development Agency yo gufasha abantu, wa mutima w'umusamariya, kwita ku bantu, ku mbabare, kuba barya bose. Inacyo gikorwa mwita charite. Icya kabiri ni ukudukorera amaproje. Amaproje ashobora gufasha abantu kuva ku rwego ruto bakajya ku rwego rwisumbuye muri bya byiciro. Abantu bakava mu cyo twita charite bakinjira muri entrepreneuria. No kuvuga ngo noneho abantu ntitukomeze guhabwa, twigishe uko ibyo duhawe twabibyaza inyungu. Ibyo ngibyo rero barabishoboye cyane cyane uwo mumama Stephanie. Icya gatatu ni ukuturebera muri iyi ministeri icyo twita Jesus Helpers Ministry. Iyi ni iyihe? Muribuka muri Luka 8:2-3 ngo hari abadamu ngo bagendanaga na Yesu ngo bakamufashisha ibyabo. Mu by'ukuri ministeri ya Yesu yafashwe n'abadamu. Ku isi yose amatorero yakomeye agatera imbere ni abadamu bayifashije. Abantu babaye muri Kongo ahitwa Nyankunde, hari societe y'abamisiyoneri bitaga MAFE, Mission Aviation Fellowship. Bagiraga indege abamisiyoneri bakoreshaga muri Kongo b'abanyamerika kujya hirya no hino. Abenshi bari baravuye muri Assemblée de Dieu, abamisiyoneri baraho, abakoraga n'abandi bari ababatiste. Indege abamisiyoneri bakoreshaga iyo societe yitwaga MAFE n'abagore bari baraziguze bo muri Amerika. Mu maturo yabo ya buri munsi, gufasha buri munsi, abari bo bazamura umurimo. Ubu murabona ko twaguze izi ntebe, abenshi ni abagore mwaziguze. Abadamu nimwe, okay, abagabo ntimunyumve nabi kuri televiziyo, namwe mwarakoze rwose uko nanjye narakoze, ariko abenshi ni abagore. Turifuza rero ko ministeri yo gufasha itorero kuzamuka gutera imbere tuyiha abadamu. Iri muri social aho ngaho. None abadamu mudufashe ni gute twateza itorero imbere. Nk'ubu hari ibikorwa byinshi tugiye kuzakora, akenshi nimwe tuzareba. Nimwebwe ba mama, nimwebwe Imana icamo, nimwe mugira imitima yoroshye, nimwebwe Imana yanegosiye ngo mubyare umwami. Ntabwo yigeze icya ku bagabo, yagiye ku badamu ati wantije inda vraiment, Imana ikazacyamo. Umudamu ngo bibuke ushaka, ariko umugabo yabangiye kumubaza ati niko
iyo Imana yibeje ngo ice ku mugabo imusabe ngo imuhere umukobwa we Imana ndiyaciye kuri Yosefu na se yari yibazi. Ija kuri se Yosefu atariko ise wa Mariya batariko wantije agakobwa kawe inda yako tugacishamo umucunguzi w'isi, ugira ngo se wa Mariya bapfuye kwemera. Imana yaje direct kuri nyirinda. Amen. Donc tugomba rero kumenya uko Imana ikora. Imana ikora mu buryo butangaje. Aba mama nimwe mugira umutima w'impuhwe, umutima wo gukunda Imana. Hari umugabo wigeze kujya mu ijuru aragaruka, icyamutangaje yasanze amavira yuzuye menshi ara y'abagore. Nubwo nta gitsina kiba yari kurabimenya ngo uyu yari umugore, ugahita umenya inzu zabo ziratandukanye kuko mwatangiye Imana cyane. Yesu ashimwe. Rero iyo ministeri y'abafasha Yesu tuzayigira mu bakobwa b'i Siyoni kugira ngo tuze duteza imbere ibikorwa byacu. Icyanyuma narasengaga kuko benshi mbazi umuntu ku giti cye gutya, noneho nkumva ndayoborwa ukuntu. None ndasaba ngo umuyobozi wanyu mbazaniye abantu, niba ari n'uwo mufitanya karitije muri aba mubabarire dutangire dukore, kuko turi mu isi turitije ntituzabura kandi ntitwabura. Kandi nanjye ubabereye umushumba ntabwo mwantaye nubwo tugira no turitije, uturitije ntituhaba, ariko mukomeza mu nkundu uko ndi papa wanyu kandi ndi ikigoryi cyayo. Niba navuga ngo ndi ikigoryi ndakabacho ariko murankunda. Ntabwo munyanga ngo ndi mubi, ntabwo munyanga ngo meze ntiya. Ni nk'umubyeyi akunda umwana we uko ameze kose. Mujya inama n'umubyeyi ngo umwana mumwime ibiryo mumukomeshe wakabikisha mu idirisha utabizi. Abadamu ni muri abantu kandi ari we wazanye iyo sije ngo umwana arananiye, ukazana sije none umugabo yareyajisa ugaca inyuma. Niba umwana yatunaniye mukavuga mwarangiza toke uyu mugoroba ntarya, ugaheruka mwemezanyije ukajya mu gitanda wakabyuka mu ijoro akabimusingiriza mu idirishya, kandi niwe wazanye sije yako yarangiza. Imbabazi zanyu zabananiye kudufatira ibyemezo. Iyi komite iraha tagira ngo tuyisabire umugisha w'Imana, hanyuma uyu munsi tuze kuyirekura itangira izakore kandi bazakorane na bene data. Ndasaba ko Bishop bafatanya itorero mwadufasha, reka dusabe na privilege yabaturangirije muze hari imbere, ndasaba n'abapasteri abashumba muze hano, namwe Innocente Bwino. Reka ntimupfukame mama, iyo kire tushaka gupfukama sinshaka ko mupfukama, suko nanze ko mupfukama, ariko nzi dufite abadepite n'abasenateri hano ko bapfukamisha uyu mwanya batadushira aho amategeko atugoye uyu mwanya. Reka tubasengere, tubakore mu bitugu, tubasengera tubashireho. Mana turagushima kuri Imana nziza, urakoze kugira neza mwami. Tuzanye aba bana bawe data, tubashize mu maboko yawe, ubagiriye neza, ubakomeze, ubashigikire. Ni wewe mwami utanga imbaraga, ni wewe utanga impano, ni wewe utanga mwami ubumenyi, ugatanga ubwenge. Ubaho ubwenge bwawe bwo gukora uyu murimo neza, bawukore mu bwitonzi, bawukore mwami mu mahoro, bawukore mwami mu rukundo. Aho bananirirwa wowe nyine ubongere imbaraga ziva mu ijuru zibamanukire, umwuka wera abakoreshe, imbabazi zawe zibagote, icyubahiro cyawe kibazeho mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Kingura imiryango yabo yakinzwe, biyereke Mana, basuka amavuta yawe, bashigikire mu izina rya Yesu. Ndagushima data kugira neza, ndagushima kudukunda, kandi ndagushima kuri Imana ikomeye. Icyubahiro kibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Murakoze cyane. Okay, aba aduze mwamugiye gatoya nsigarane naba gatoya.
Eh, agafoto nimuze ariko ndacyashaka gusigara namwe gatoya. Nimugaruke mwihangane muze twifotoze ariko mwe murasigaraga. Muze rero mama presidente ngwino hano, abandi mwazaha abaduze baraprofisi inshuro ebyiri zose. Niya yagiye se ninde uri mudufotora? Merci beaucoup. Murakoze. Mwisubire mu myanya yanyu ba aduze abandi mu juste ndagira ngo mwongere mu bareba ari bonyine mu bamenye. Yitwa Germaine, yitwa Chantal, yitwa Edith, yitwa Violaine, yitwa Beatrice, yitwa Stéphanie. Je répète, Stéphanie, Beatrice, Violaine, Edith, Chantal, Germaine. Reka mu izina ryabo dusabe mama presidente agira icyo avuga. Turasoma mu ba Esther ibice 4 umurongo wa 14. Esther ibice 4 umurongo wa 14. Haravuga ngo kuko ni wicecekera rwose muri iki gihe nta kizabuza abayuda ahareka tuhasimbuze abanyarwanda. Kuko ni wicecekera rwose muri iki gihe nta kizabuza abanyarwanda gutabarwa bakoroherwa biturutse ku bandi, ariko wowe n'ab'inzu ya so bazarimbuka. Aharaho icyakwimitse ngo ube umwamikazi, aharaho icyatumye ubaho mu gihe nk'iki ni ukugira ngo ugire akamaro mu gihe gisa n'iki. Mwami Imana se w'umwami wacu Yesu Kristo, iri ni ijambo wampaye igihe nashakaga mu maso hawe, bamaze kumenyesha icyifuzo cy'uko nakora umurimo mu bakobwa b'i Siyoni. Ni koko Mana wambeshejeho kugira ngo ngire umumaro mu gihe nk'iki. Gushimiye kuba warampamagaye ugahitamo na bagenzi banjye tugiye gufatanya umurimo, ndetse n'abakobwa b'i Siyoni bahagaze mu cyuho mu murimo wawe. Ndagushimira cyane by'umwihariko kuko umpagurukije gukorana n'ababyeyi. Uyu ni umurimo nkunda cyane kandi nishimira. Mana, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Ndashimira umushumba mukuru Apotre Paul Gitwaza, mwumviye ijwi ry'Imana, mwemera kumpa inshingano zihambaye aka kageni. Nanjye nkomeza nsenga nti Mwami Yesu, umutima wanjye urakunze, maze uzamfashe jye na bagenzi banjye duhagararanye muri uyu murimo gusoza neza inshingano duhawe. Ndashimira komite icyuye igihe, Innocent,
tuzasubukura ikivi aho mwari mukigejeje. Ndashimira kandi komite nshya y'abakobwa b'i Siyoni kubw'umutima wanyu ukunze. Nta kabuza Imana izawukoresha ibageze kuri byinshi. Namwe bakobwa b'i Siyoni, ni mwebwe shingiro ry'iri tsinda kandi muri inkingi y'itorero. Mushumba mukuru, gahunda y'ibikorwa byacu ikubiye mu nshingano mumaze kuduha. Nyuma yaha tuzabagezaho ingengabihe ya buri gikorwa mu buryo burambuye. Uwiteka azabidufashemo. Imana iha umugisha abakobwa b'i Siyoni, Imana igirire neza itorero Siyoni. Murakoze, ndabashimiye mu izina ryanjye no mu izina rya komite nshya. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Agafoto na komite gusa. Ega tuzongera kubonana ryari. Reka Imana itwibuke. Nayikuye muri ambalaje sindayikoresha n'indogo umuntu ataragenderaho ndayiguha. Muranyihanganira gatoya. Mama Alice Carrefour urahari? Wino hano gatoya imbere. Ntiwikange ndabizugira ubwoba bwishyo Marisa. Betty wino hano nawe. Ntabwo azi ibyo ngiye kuvuga, rero arimo aribaza byinshi. Ntabwo bimubereye kwitonda. Bavandimwe, mwababyeyi mwe sinzi icyo nababwira. Mufashe uru rusengero cyane kandi mu buryo buhambaye. Ntabwo nahagurutsa buri muntu wese ngo mbabwire ibyo mukora. Mudufasha mu bintu byinshi, muradukorera cyane kugeza aho tugeze uyu munsi. Bishop Charles, ndagira ngo nge nawe abamama tubaha amashyi. Mwe mureke nge n'abamama pastor, reka tubaha abantu amashyi rwose. Baradufasha. Abamama mwaradufashije cyane mu murimo w'Imana. Kuko umwihariko ndagira ngo mbabwire abo bamama bombi. Mama Carrefour ntabwo duherukana kera nawe. Hamwe na Betty igira hino. Hari
ndagira ngo mbabwire imana ni igitangaza. Hari ijoro naraye nicaye nabuze ibitotsi, abantu hano babuze amafaranga yo guhera, kandi ntiyari menshi, yari nka miliyoni imwe gutyo nangahe, dufite ibibazo financiere byinshi hano. Ndeba abamama badufasha koza habugira gute, bagize amezi n'amezi badahembwa, ndi muri stress nyinshi, ndara nicaye ndasenga ndatekereza nkibaza icyo gukora. Sinzi yibagirwa ryari ijoro ryo ku itariki 14 z'ukwa munane 2016 mu mugoroba ku itariki 15 wari umunsi wa anniversaire yanjye yo kwa munane. Njya kwa mama kugira ngo tujye gusangirayo n'abana bashiki banjye nanjye, numvaga ndashaka ko tubigira ibintu binini cyane. Turi mu nama turimo dusangira n'abo bana, mbona umwana wa konsaraje w'umuhungu bazakora ubukwe ejo bundi, Espoir, arambwira ati ariko yari couple iri hano iragushaka. Arambwira ko Espoir, njyewe naha ngaha nari nicaye gato ngo dusange uzanye n'abandi. Arambwira ati bananiye. Arambwira ntacyo bazane, barabazanye baricaye mu nzu. Ubwo yari uyu mama Betty hamwe n'umugabo we, noneho bicaye abona ararira. Ndavuga umugabo agomba kuba yamukubise tu, kuko simenye ikimuriza. Abana twari twicaranye mu nzu, ariko Gicanda arahari nawe. Gicanda ngwino, ndibuka ko uwo mugoroba twari kumwe. Gicanda sinzi uko yabigenje, nsanga nawe yicaye aho yazanye gato. Karibu mama. Mu by'ukuri ibyo bintu twari twabigize ubwiru bwa famiye. Nuko ndaho, ariko nubwo twari muri ako ka anniversaire gatoya, nta kintu nari nateguye. Numvaga abana twicara tukaganira tugasangira utuntu to, bona Gicanda arinjiye. Niba yarabipanze, se wabipanze n'amaza mwibanga ntabiti cyangwa n'ibyawe gusa, kugeza uziko ntarakubaza. Nukuri nibagiye kumubaza byagenze gute wa muntu uraza. Oya wabivuze tukumva vrema byagenze gute, kuko ifu nanone nabishiza ahagaragara ntibibubwiru. Byagenze gute gatoya? Babipanze n'amazi. Imana mu mugisha. Byari ibintu n'amazi sinana namubwiye, ndagira ngo yanamwe tukonja kwa mama n'abandi abantu bakeye. Mbona bari kumwe n'abana bafite gato, ndavuga sha bintu bifite isura. Mukanya rero uyu yaje gato bagiye kuyizana, kuna makarira, kandi nkabona umugabo we narimo amuhoza, nkavuga aba bantu bafitanye ibibazo. Abantu nababwira muhunge mwese mujye mu cyumba ndebe ikibazo cy'ikupure. Ikibazo cy'ikupure cyari iki? Uyu mukobwa umumama nako yajuru naraye nigaragura, nawe yabuze ibitotsi. Noneho arabyuka saa 9 y'ijoro, abwira umugabo ati nabuze amahoro, yambonye mu nzozi nkeneye. Byageze gute? Wabonye umpetse? Ariko ntiwashobora. Inzozi ni nziza kuko zitwereka ibyo mu mubiri tutashobora. Reka kurira. Ibyamunaniye. Noneho abwira umugabo ati yabonye ndahantu mfite ibibazo cyane, arampeka. Aramuga ati dufite miliyoni kuri konti, ejo tuzayikureyo tuyimushyire, kuko yabonaga nibaza aho kwishura abantu. Kandi koko nibazaga aba bakozi tuzabaha ikejo.
baraza n'umugabo bati nta kindi tuzanye, ararira bati twari tuzanye miliyoni hano. Sanga exactement niyo tugomba kwishyura abakozi. Arambwira ati ndabizi ufite ikibazo gikomeye. Ati ikibazo ntukitubwira, ariko ndahari. Tingi Imana yashyize ku musozi wa Salo, nta kandi kazi ngora, fasha abandi bateje imbere, nafashe abagore n'abandi. Shakira akantu kuri eglise aho dushira agasalo, tuzongera kugira ibibazo byo guhemba abantu. Abantu benshi mwumvisha ibya Salo timuzi aho byavuye, imizi yayo na mwumva ngo naraguye nirukana inzu y'amasengesho mpakura Salo. Oya, hari impamvu kiriya cyumba nagifunze, kiyari yagikorwamo amasengesho, harimo ibindi. Noneho mbibabwiye, hari utumatera twiza n'udushuka twiza, kandi duhindurwa kenshi. Ibi ndabibabwiye. Noneho kuko icyo byari byarakeneye gukora bitari bikigikora, uko niko twahinduye hariya. Uyu mukobwa, uyu mumama cyangwa se uyu mwana wacu aragenda atangira Salo authentique. Niwe nyiri Salo authentique, kandi projet Salo nuko yijyana hirya no hino muri iki gihugu kugira ngo turebe ko umurimo w'Imana awuteza imbere. Niyo vision ye niyo afite. Kaba mbasaba ababyeyi nimushigikire iriya Salo, muyishigikire. Hari abatekereza ngo iravumye, ntabwo ivumye, ntabwo ivumye rwose. Nimuzakire n'ibyo bitekerezo, ntabwo ivumye, irimo umugisha. Rero uyu mubyeyi yankoze ku mutima cyane. Benshi muri mwe murabikora, ndabizi murabikora. Hari abazana ibintu bitameze neza mugakemura ibyo bibazo. Sinavuze ngo mwese nabahamagara imbere, ariko bakeya mbababwire. Ikindi yari igihe mubona abantu nk'abo kavuga ngo uriya ngo yazanye Salo mu nzu y'Imana, bigashobora kuba mwana mwanga, ko ndasaba ngo mumukunde. Uyu ni umwana wacu, mumukunde. Uyu ni umwana wacu, yamfashije mu gihe cyari gikomeye. Ndabizi ngewe, ndabizi kuko icyo gihe hari bamwe hano bari bagiye kundega ko tutabahemba, ariko mu gitondo nyazanye ibirego bivanwaho byari byagiye. Ibyo rero ndagira ngo mumfashe tumushimire cyane. Imana iguhe umugisha. Warakoze cyane. Cyarire hari hagarara aho gatoya. Uyu mumama mu by'ukuri nge sinari imuzi, numvaga ngo mama Carrefour nkaho ni igikecuru, naho ni umujene mwiza gutya, ariko nkabanzi abana be bamwe babaga muri drama, abandi baba najya hanze, bamwe nkabasangayo. Umva mama Carrefour sinari nzi ko ari uyu, nagiye kumenya mu minsi ya nyuma. Noneho ndamuhamagara turaganira, mubwira mama kariya kazu kaba hariya nta kintu kibamo, wadufashije kugira ngo tubone icyo twishyura abakozi. Umumama arambwira ngo nicyo cyifuzo nagiraga, gufasha itorero, kureba icyo nafasha. Ndavuga muri ya ministeri yo gufasha Yesu. Aremera aragenda turangurira ibintu, adukoreshereza kariya kazu, azana utubati twe, aravuga ati ngibi mu bikora. Aho twabashije guhemba ba staff bamwe bake kubera iyi mirimo bakoze. Narimvuze iyi myaka nkita tirangiye komite, babwire n'ibyakozwe bimwe bitari muri structure y'imbere mu bamama b'Israeli, ariko bakoze. Kariya kaduka mubona hariya, umuntu wagateye inkunga n'uwo mubyeyi agafata ku bintu by'akabizana hariya,
uko tutari dufite n'udufaranga two gushiramo, aritanga cyane aradufasha. Ubundi tukigira ibibazo, ugira umushyitsi ugatumira hariya mukamuhikira. Babyeyi ndabibashishikariza namwe dufatanye kubaka uyu murimo. Sivuze ko mutabikora, murabikora cyane mu buryo bwihishe, mu buryo bwinshi, mu buryo bwiza. Ndongera kandi kubashishikariza ko ibi nitukomeza kubikora Imana izaduha umugisha. Mama ndagushimiye cyane nawe ko watubereye umugisha muri ibi bihe. Imana iguhe umugisha. Gicanda rero ngwino nawe ngushimire. Gicanda nasanze yarinjiye muri famiye ntabizi. Hari utuntu twinshi nawe tuziranyeho nawe. Aba ni baba mama bamwe muri mwebwe murimo n'abandi mukorera utuntu twanyu mu ibanga cyane. N'abantu butubanga twinshi. Ndabasaba ngo mukomeze mukorera umurimo w'Imana muri ubwo buryo. Nubwo ntawe ukubona, nubwo ntawe ugushima, Imana iragushima. Imana iragushima cyane kandi Imana irabashigikiye. Gica uri umwana mwiza. Imana iguha umugisha. Ukomeze. Amen. Reka mbasabire umugisha ariko namwe mubaturiraho. Mana ndagushima. Mana ndagushima ku bw'aba babyeyi bahagaze mu kimbo cy'abandi babyeyi benshi baraha babashe kudufasha muri uyu murimo. Na nuba kidufasha. Ndibuka inkuru nziza yakwiriye ku isi yose ko wazutse yazanywe n'aba badamu babanye nawe. Ndagushimira ko abadamu bagukunda bagukorera ari bo bafite n'inkuru nziza yo mu minsi yanyu. Bagiye kudutegurira kuza kwa. Ndagushima Yesu. Ndagushima Data. Ababyeyi bagiriye neza bakomeze kandi bashigikire. Umwuka wawe wera bane nabo. Komeza ubagiriye neza kandi birenze ibyo dutekereza. Ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Imana ndagira ngo badufata agafoto na noneho navuga ku bugufi byo nshaka kuvuga. Mama niba nawe ntakuzanya imbere undi mu mutima humura uri bwina I know simbabeshe mbahamagaye mwese twarara ariko umenye ko nawe uri kandi mukorera Imana. Bene data babyeyi bashiki bacu ba mama bakobwa bacu, ijambo twasomye muri Zakariya ibice 9. Zakariya ni ibice 9 umurongo wa 9. Ni ijambo rijyanye na vision niyerekwa ryacu ryaha muri Zion Temple ku bakobwa b'i Siyoni. Abadusuye batari abakobwa b'i Siyoni cyangwa se barimo badukurikira kuri televiziyo na radio, namwe ni iryanyu, kuko umukobwa w'i Siyoni si uwa Zion gusa n'uw'isi yose. Imana irimo icishamo inzira yo kumutegurira. Zakariya ibice 9 ku murongo wa 9 Bibiri iravuga ngo nezerwa cyane wa mukobwa w'i Siyoni, rangurura wa mukobwa w'i Yerusalemu, dore umwami wawe aje ahuri, niwe mukiranutsi kandi azanye agakiza, yicishije bugufi agendera ku ndogobe ndetse no ku cyana cyayo.
twiteguye kugaruka kwa Yesu, akazagarukana ubwiza bwinshi ndetse akagarukana imbaraga nyinshi. Igihe cyose Yesu yagiye kuza ku isi, cyangwa se Imana yagiye kugenderera isi, hari abantu Imana yashize imbere kugira ngo bategure kuza kwayo. Abo tubona muri Bibiliya ni abahanuzi. Abahanuzi igihe cyose babwiraga abantu ngo nimwitegure umwami araje, nimwitegure Imana iraje. Bari bafite muri bo ijambo rimeze nk'inzogera cyangwa se rimeze nk'ihembe rikangurira abantu kwakira umuntu ugiye kuza. Turabona abahanuzi bagiye babivugaho, ariko igihe Yesu yaragiye kuza, haje umugabo witwa Yohana umubatizi. Mbere yuko Yohana umubatiza aza, hari abadamu bari barateguwe, cyangwa se umudamu wateguwe. Mbere yuko umwami Samweli aza, nako Dawudi aza, hari undi mudamu wari warateguwe kugira ngo Imana izakoresha inda zabo kubasha gutegurira kuza k'umwami. Abo badamu babanje guca mu mibabaro myinshi n'agahinda kenshi, baciye mu bibazo byinshi mbere yuko bageza ku munezero wabo. Uwo birivuga ngo nezerwa cyane wa mukobwa w'i Siyoni. Ni umukobwa wababaye, waciye mu gahinda, waciye mu mibabaro. Abo nanone niba Imana isubira inyuma ikabona ngo nimunezerwe, kuko umubabaro wabo wari waremewe n'Imana igihe runaka kugira ngo bazinjire mu byishimo by'iteka. Duhereye kuri Hana, ari we wabyaye Samweli, yagendanye intimba nyinshi, agendana agahinda kenshi, agendana ibibazo byinshi, ananirwa kurya, agira ibihe birebire atishima. Icyo bamuhaye ngo arye kikamunanira, kuko mukeba we yarafite abana ariko adafite abana. Kandi mukeba we yakoreshaga uburyo ashoboye bwose kugira ngo abashe kumwumvisha ko adafite abana. Uwo mudamu wamugiriye nabi, Penina, Imana yamuhaye abana benshi, ariko uyu mudamu wagiriwe nabi nta bana yari afite. Niba nanone kugwa k'umwana w'umuntu kwaravuye ku mugore no guhaguruka kwe kuzava ku mugore, nicyo Bibiliya itubwira. Eva niba yarashukwe, Satani akamushuka, ntiyabashije gushuka Mariya. Hahandi mu ntege nke niho Imana yongeye kugaragariza imbaraga zayo. Hahandi mu kurira, mu kunanirwa, niho Imana yongeye kandi kugira icyo ikora. Uyu Hana yarababaye igihe cye, ararira, ariko umunsi umwe igihe kigeze, Imana igiye kwibuka Isirayeli, kuko muri icyo gihe Isirayeli yari yarabuze inzozi, iyerekwa n'ijambo riva ku Mana. Bibiliya yavuga ngo byose byari ingume, byose byari byarabuze. Abantu bari mu mibabaro, nta direkisiyo bafite, barataye inzira. Imana yitegura kugendera Isirayeli iciye mu muntu, iciye mu muntu. Uwo muntu yari Samweli, kuko Samweli muri Isirayeli yari umwami, akaba umutambyi, ndetse akaba representa w'Imana. Kugira ngo uwo muntu abashe kubaho, hari umugore Imana yateguye, ariko uyu mugore yaraciye mu mibabaro myinshi. Sinzi imibabaro uciyemo wa mukobwa we, sinzi imibabaro uciyemo wa mumama we, ariko icyo mbona kurikije muri Bibiliya, hari umunezero ugiye kuza. Haleluya! Hari umunezero ugiye gukurikira, hari umunezero ugiye kugaragarira muri aka kaga kawe, muri uyu mubabaro wawe, muri aka gahinda kawe. Hari icyo Imana igiye gukora. Umunsi yahuye na Eli amwaturiyeho ijambo rigufi, nubwo yari yabanje kumusuzugura ndetse yuva ko ari umunyabyaha, nyuma mu kanya gato yahinduye ururimi, aravuga ngo bibuke wasenze. Umudamu asubiye mu rugo, abona umwana, abyaye umwana, yararirimbye aravuga ngo umutima wanjye uranezerewe. Ngo Imana yibuka abantu
ngo n'ingumbi azibuka. Ababuze umunezero irawutanga. Abicaye ku cyavu igihe kirekire n'agahinda bicara n'abandi bagaseka. Abari barasuzuguye bahabwa agaciro. Abatari bafite ikivugiro bafite abo bavugira. Ndatangaye n'Imana ngo Mana ngo niwe uzamura ihembe ryanjye, mu bundi buryo niwe uzamura imbaraga zanjye. Yesu ashimwe cyane. Haje kuvamo umwana witwa Samweli mu nda y'uyu mumama wagize agahinda. Samweli aba representa w'Imana. Umunsi Abisirayeli bamubwira ngo arashaje ntibakimukeneye abashakira undi, yabajije Imana avuga ngo Mana Abisirayeli bavuze ngo barashaka undi. Imana avuga ngo Samweli we ngo si wewe banze ni njyewe. Nuko ko Samweli yarahagarariye Imana ku isi. Iyo rero Imana igiye kugenderera isi ica muri ba badamu baciye mu mibabaro, bakubiswe n'imiraba y'iyi si. Satani yahindanyije imyenda yabo, bakagenda n'igisuzuguriro n'ikimwaro, abantu bakabita amazina atarayabo, abantu bagakubitika. Abo nibo Bibiliya ibwira uyu munsi ngo mukobwa w'i Siyoni nezerwa cyane. Amarira yacu agomba kuvamo umunezero, amarira yacu agomba kuvamo agahinda, amarira yacu agomba kuvamo agahinda kaba umunezero. Ayo marira agomba kuvamo kubabara kurimo agahinduka ibyishimo. Yesu agiye kugenderera isi. Rero na Dawudi agiye kuvuka yaravuze ngo mama yamzariye mu gahinda, mu bicumuro. Mama yamzariye mu gukiranirwa. Isi wa Dawudi yari yaracyuye irindi shoreke igihe Dawudi yaragiye kuvuka. Mbere yuko Dawudi avuka, se wa Dawudi Yese yakunze n'ishoreke atanyina. Nyina wa Dawudi agira agahinda kenshi, ahura n'ibibazo byinshi. Muri ako gahinda nimwe yasamiyemo nde Dawudi. Yaciye rimwe mu rugo ku mugore w'agahinda, amusigira inda arigendera. Dawudi aravuga ngo mama ngo yanyonkeje mu gahinda n'imibabaro, navukiye mu gukiranirwa mu byaha, niho mama yantwitiye. Nyina yivovota, ubwo yari yanze kuryamana n'umugabo. Mu gahinda avuga ngo gendiye undi ati ndaje. Ibibazo. Dawudi amaze kumenya amakuru baramutaye, akana katawe, bakuru be bari bakuru cyane, akurira nawe muri ako, ariko niwe wari kuba umwami wa Isirayeli. Mama subiza amaso inyuma yawe ureba aho uvuye. Birashoboka ko uvuye aheza uba uri ahabi, cyangwa birashoboka ko uvuye ahabi uba ari aheza. Icyo Imana ikubwira muri uyu mugoroba ngo tangira unezerwe, hari ikindi cyiza kigiye kuza. Umutima wawe, ibitekerezo byawe, ubwenge bwawe, gira icyo ukora, hari umunezero ugiye kuza. Yesu agiye kuza muri iyi si aherekejwe n'ingabo z'abamarayika. Yabanje gutegurirwa n'umumama witwa Elizabeth. Elizabeth umugore nawe w'agahinda, wagize imibabaro. Uzi ko umunsi Mariya twita abura uwo biganirira, marayika yamuhaye referanse ngo ajya gushaka uwitwa Elizabeth, nawe batigenda mujye kumarana agahinda. Umwe yatwite nta mugabo, undi afite umugabo ariko yari yaracuze, kuko yaravuze ngo ninsohoka bazanseka. Uzi kugira umugisha ariko ukagira isoni zawe. Imana ikakugirira neza ariko ugatinya kubivuga. Temoignage iteye isoni. Ujya ari udutemoignage duteye isoni tutavuga. Hari temoignage zimwe udashobora kubwira abantu, nakawe gusa. Utwo dutemoignage duteye isoni rero ntugira ngo uri wenyine, hari abandi badufite. Imana umunsi yabahuje muzaseka. Yesu ashimwe cyane. Hari za temoignage zimwe udashobora kubwira abantu kuko ntibabyumva kandi nizawe personnel binafsi. Elizabeth yari ikingiranye mu nzu, Mariya nawe yaragize agahinda. Marayika aramubwira ngo subirayo ujye kureba, hari umuntu mwene wanyu yatwite mu bukecuru bwe. Amugeze iruhande, Bibiliya iravuga ngo bombi barahoberana kubera ibyishimo, ngo abana basimbagurika mu nda. Yesu ashimwe cyane. Kubera umunezero, kubera umunezero abantu barasimbagurika mu nda. Agahinda kararangira. Undi bati se
byagenze gute? Njye nararyamye mzuka ndatwite. Byagenze gute? Ntaye mu bukecuru. Yarahindukiye gati indi biringiye. Bavuga n'udutemwanya utabwira abandi. Erega bene data, hari igihe umugore n'umugabo bahinduka sisters na brothers. Hari imyaka y'ubu sister na brothers. Mubona bagenda mu muhanda baba bamaze kuba sister na brother. Umugongo uratonekara hose, ukuguru kuraribwa hose. None se biragenda gute? Nukubana nk'abavandimwe. Ngo dore uko abavandimwe bahuje babana, birasa n'amavuta yatemze amanuka ava ku mutwe wa Aroni. Yesu ashimwe cyane. Ibyo bibaho, ibyo bihe bibaho. Yo, Imana ishimwe cyane. Elizabeth tumuzanya ngo atanga ubuhamya. Mwatangara, hari detail Bibiliya idatanga ariko mwakuma. Uwagombaga kumwumva n'uwari ufite isoni nkawe yari Mariya. Aba bantu bafite ikimwaro badafite uwo babwira, Imana yarabwiye ngo nezerwa cyane, ngo dore umwami wawe ngo ajya aho uri, aragusanze mu rugo rwawe iwawe. Mbere ko dutangira Zion Temple gatoya, hari ministeri ebyiri Imana yari yarambwiye zizakora cyane. Imwe yari y'abakobwa b'i Siyoni, iyindi yari ya generation ya Musa y'abana bato, Moses generation. Niho ayo mazina yavuye, kuko ijwi ryarambwiye ngo aba bantu ubona bavuye muri genocide, ngo aba bacitse ku icumu, ngo aba nibo ba Musa bazafasha isi. Niho twabitiye Moses generation. Umunsi twatangiye urusengero narebye umuntu ushinzwe abana, nabwo ati abana ni Moses generation, naho abagore n'abakobwa b'i Siyoni. Ngo kuko abakobwa b'i Siyoni nibo bategurira Kristo kugaruka, nibo bategura kuza kw'Imana. Iyo evenema zikomeye zigiye kuza, Imana ihera ku bagore, kuko inda y'umugore ni Imana ikoresha kugira ngo ihindure amateka. Inda y'umugore ni Imana ikoresha kugira ngo igeze abantu muri destiny yabo. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Kuvuka kwa Yesu, kuza kwe kwazanye umunezero mwinshi mu Bisirayeli. Agakiza karagaragaye, ariko hari ababanje imbere kugira ngo bamenyeshe abandi. Abo bari abavuye mu gahinda kenshi, bari abantu bavuye mu bibazo bitandukanye. Niba Imana yishimiye nabo kubaha umunezero wo kubacisha mu mucunguzi. Mu buzima bwawe cyangwa se bwanjye, uko tugenda duhura n'ibibazo byinshi by'ingutu bivuga ngo man, ni uwuhe munezero uri hari imbere, kuko definitive urahari. Uko byagenda kose hari umunezero. Imana ntiyakwicisha agahinda ngo urinde utaha, hari ikintu hari imbere. Nubwo utabona uyu munsi, nubwo utabona ejo hazaza, ariko ngubwire ijambo ry'Imana rirambwira ngo nezerwa cyane. Wa mukobwa w'i Siyoni we, uyu muntu yarimo abwira, ni umuntu utari ufite ibyiringiro. Isirayeli yaratakaje ibyiringiro, Isirayeli yaratakaje. Igihe Isirayeli yose yagiraga akaga, Imana yayibonaga nk'umukobwa. Niyo mpamvu bamwitaga umukobwa w'i Siyoni. Yeremiya aje kuririmba arira mu maganya ye, yaravuze ngo umukobwa w'i Siyoni aragiye. Abona bagenda mu gahinda kenshi, mu bibabaro myinshi cyane, bagiye bababaye, ariko yongera kubona umukobwa w'i Siyoni agarutse, aravuga ngo nezerwa cyane. Ngo dore wa mukobwa w'i Siyoni we, ngo umwami wawe arakubonekeye. Bwoko bw'Imana, ntidusabwa kunezerwa gusa, ngo ahubwo no kurangurura. Kurangurura ni ijwi ry'ubuhanuzi. Ijambo kurangurura ni ukuvuga, ni ijwi ry'ubuhanuzi, ni ukubwira abantu, ni ugukoma akamu ngo umwami araje. Dore araje. Abatiritegura mwitegure, abataramesa ibishura byanyu mubimese. Araje. Mukobwa w'indirimbo za Salomo aravuga ngo dore araje, ngo asimbagurika ku misozi,
yaramubonye ararangurura aravuga ngo dore araje. Namwe nimwe mugomba kuduteguza, muteguza abagabo, muteguza itorero, muteguza igihugu kuza kumwa, kuko kuza ko araje. Hari ububyutse bwa nyuma mbere yuko Yesu agaruka burimo butegurwa ku isi yose. Imana imwe irategura ububyutse bukomeye mu nguni zose z'isi, mu moko yose atandukanye, mu bantu batandukanye, ariko ububyutse buzaba buherekejwe n'imbaraga z'abagore. Abadamu bazabihagarara inyuma, kuko ubu bubyutse bugiye kuza. Hari ababyeyi bazahagarara inyuma basunika kugira ngo ikiri mu nda kivuke. Nezerwa cyane, rangurura, dore umwami wawe ajya aho uri. Iyo umuntu agusanga uramwitegura. Hari ukuntu dushwana twebwe abagabo kenshi n'abagore, dushwanira iki? Kuzana abashyitsi tutabateguje. Kubera iki? Twe tuba twizeye ko mubizi byose. Ewane cya mu rugo tuje kurya kandi nta biryo. Amadetaye yo gutegura yo kumenya igikoni si umugabo. Hanyuma umugore ati ariko kutambwiye, se nkubwire iki madame? Ati no, urukweto ruva habiriya bijyanye dore nkubuzanya abashyitsi ni mwebwe muzi utudetaye two gutegura ibintu, ariko abagabo mujye muhora mwiteguye, tuzana abantu mutazi. Umumama agomba guhora yiteguye inzu ye iri clean, kuko ntuzi igihe umugabo yinjirira. Abakobwa b'i Siyoni muriteguye ngo dore umwami wawe araje aho uri, umwami wawe araje agusanga, umwami wawe araje avugana nawe. Abadamu mugira umwuka mwiza mwe, iyo mubyutse murasasa, ariko iyo umugabo abyutse uko wabisize niko bisanga. Uryama mu mashuka yaba yaguye hasi ukayisiga ukigendera, kandi ukambara neza ukajya muri miruwari ukireba ishuka yaguye hasi nta kikubwiye. Urukweto rwawe ukarureba neza na karavati ukareba mu ndorerwamo, ishuka n'ikiringeti birahengamye ko biragwa hasi, ukigendera mumbe kontake ndagiye. Ariko umugore, umumama arinjira yabona, nubwo yaba afite akazi kenshi basa apfa gushyiraho kugira ngo afunike. Mwe turatandukanye rero. Imana yabahaye imisiyo ikomeye, gutegurira kuza k'umwami. Haleluya! Mutegure kuza k'umwami. Umwami w'abamaraje, Yesu araje. Aje kutugirira neza, kutumara imibabaro, kutwuzuza umunezero, kutumara agahinda. Oh, haleluya! Bakobwa b'i Siyoni, nimunezerwe. Niwe mukiranutsi. Isi yuzuyemo gukiranirwa kwinshi, isi yuzuyemo injustice nyinshi, isi yuzuyemo kurenganya kwinshi, isi yuzuyemo amanyanga menshi, isi yuzuyemo ibibi byinshi. Uyu mwami mugiye gutegurira ugiye kuza muri iyi si ni umukiranutsi. Gukiranuka kugiye gutemba, amahoro agiye kuza. Yesu we, kandi azanye agakiza, agakiza mu nzego zose, agakiza ahantu hose. Muri iki cyumweru tuzaba dufite inyigisho namwe z'itorero ryose zivuga ngo kuva muri revelation twinjira muri manifestation. Ubu turimo dutegereza umwami ko agiye kuza. Mbere yuko aza gatoya hari abantu bagiye kwimanifesta, hari abantu Imana igiye kugaragaza kugira ngo icyari amabanga y'Imana, revelation bari bafite igihe kirekire agiye guhishuka hanze. Tugiye kuva muri revelation twinjira muri manifestation, from revelation to manifestation. Donc tugiye kuva mu guhishurirwa tujya mu kugaragara. Ibi bihe bigiye kuza, ndababwiza ukuri. Itorero rya Kristo rigiye kongera kugaragara, umugeni wa Kristo agiye kugaragara. Umukobwa w'i Siyoni niwe ufite uruhare rwo kubikora. Umukobwa w'i Siyoni, dutegurira inzira. Niko kazi Yohana Umubatizi yari afite, ngo nimutegure inzira z'Uwiteka. Ni mwebwe nimutegurira inzira, dore araje. Ariko kondisiyo yababwiye ngo nimunezerwe kandi murangurure. Ngiye kubasabira ikintu gikomeye uyu mugoroba, umunezero. Umunezero ukuraho agahinda, umunezero ukuraho ibibazo, umunezero ukuraho amarira.
ukuraho bya bibazo byose, za ntimba zose, bwa bukene, amadeni, bwa bwoba, kwa gupfuca, gupfakara, kunyagwa, kwibwa, gusuzugurwa, imivumo, karandi, imizimu, biriya byose bibabuza amahoro. Tugiye gusenga umunezero wa Kristo uhitinge, ukubite abantu oh haleluya, bongere banezerwe kandi. Amen. Aho uri hose, uri mu ngurikira kuri radio, kuri televiziyo, tugiye gusabira umunezero w'Imana umanuke mu buzima bwawe, umenagura ibyo bikuta byose, ibyo bihome byose byari bikingirije ubwiza bw'Imana kwinjira mu nzu yawe, mu cyumba cyawe, mu kazi kawe. Nibyo tugiye gukora muri uyu mwanya. Babyeyi, muriteguye ko dusenga? Kuko nta shwa Bibiliya yababwiye ngo nezerwa cyane, nta choice mufite. Réjouissez-vous, nimunezerwe, nimwishime, nta choice, nimwishime. Haleluya, munezerwe, dore umwami wawe araje. Jesus, reka duhaguruke dusenge, twegera Imana muri uyu mwanya, muri uyu mwanya, muri uyu mwanya. Jesus, Jesus, ubu nuzuye amahoro atemba ava mw'ijuru, yumvise kurira kwanjye, ansukamwo umunezero. Ubu nuzuye, ubu nuzuye amahoro atemba ava mw'ijuru, yumvise kurira kwanjye, ansukamwo umunezero. Mana shimwa, Shimwa, oh, shimwa, himbazwa mwami Yesu, umutima uzuyemo ishimwe riva mw'ijuru. Mana shimwa, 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 oh, himbazwa mwami Yesu, umutima uzuyemo ishimwe riva mw'ijuru. Zamura ijwi ryawe usaba Imana isuka umunezero mu mutima wawe, ikumara ubwoba, ikumara agahinda. Umunezero w'Imana uze muri wowe, icyubahiro cyayo kize. Reka tubisabe Imana muri uyu mwanya. Mana, manura umunezero muri nge. Mana, nyuma y'ibihe nciyemo, nyuma y'ibibazo nciyemo, nyuma y'urugo, nyuma y'abana, umugabo, ibi byose mwami, mugore, ndaje ngo nyuze umunezero wawe, kuko urambwira ngo nezerwa cyane. Wa mukobwa w'i Siyoni we, ishime, nezerwa. Wa mukobwa w'i Siyoni we, nezerwa. Wa mukobwa w'i Siyoni we, umunezero umanure muri nge, uzane muri nge, uzuze muri nge. Wa mukobwa w'i Siyoni we, habwa umunezero w'Imana, umunezero utangwa n'Imana, umunezero uva ku Mana, umunezero wawe Yesu umanure mu mitima yacu. Kora mwami, kora ibitangaza byawe, garagaza imbaraga zawe. Mana garagara, Mana garagara, Mana garagaza imbaraga zawe, Mana uzuza imbaraga zawe z'umunezero mu mitima yacu. Hindura
imigambi y'umwanzi, imigambi ya satani yose mwami uyikubite hasi, wigaragaze mwami, wigaragaze data, wigaragaze nyakubahwa. Ugira neza Yesu, ugira neza papa, ugira neza mwami, ugira neza Yesu, ugira neza, ugira neza, urahambaye, ntawusa nawe. Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, reka umunezero wawe uze, kumunezero wawe umanuke, duhindure amateka, duhindure amateka yacu mwami, twinjire mu munezero wawe, tugutegurire inzira, uri hafi kuza Yesu, udusanga aho turi, utuzaniye amahoro, tuzaniye amahirwe, tuzaniye ibyiringiro, abaciye mu kaga, abaciye mu bibabaro urabahumurije ngo nitunezerwe cyane, twishime cyane, kandi turangurure mwami, turarangurure n'amajwi yacu, ngwino Yesu, ngwino Yesu, abagaragu bawe, abaja bawe, turagutegurira inzira, turagutegurira inzira mwami. Shimwa Yesu we, shimwa Yesu, shimwa nyakubahwa. Reka dusaba umunezero w'Imana umanuke mu mafamiye yacu, mu mago yacu, mu bana bacu, mu kazi kacu. Dusaba Imana igenderere abavandimwe bacu bataramenya Yesu, nabo umunezero w'Imana batahemo. Niba ufite umugabo utaramenya Yesu, umwana utaramenya Yesu, abavandimwe bataramenya Yesu, tubasabire bamumenye kugira ngo umunezero ubazemo nawe. Reka dusenge. Uwiteka Imana ikomeye, tuzanye bene data mwami batarakumenya, harimo abagabo bacu, harimo abagore bacu, harimo inshuti zacu Mana, abo batarakumenya turabakweretse muri uyu mwanya, turabakweretse muri uyu mwanya, turabakweretse muri uyu mwanya, turabakweretse muri uyu mwanya. Wigaragaze Yesu, wigaragaze data, wigaragaze nyakubahwa. Oh Yesu, oh Yesu, Yesu we, Yesu we, gira neza mwami aba bamama bita, aba bamama bagushaka, aba bamama mwami imiryango yabikinze mwami, bituma batagira umunezero wuzuye. Imiryango yabikinze mwami, bituma batagaragara uko bakagombye kugaragara. Imiryango yabo mwami ituma umunezero wabo udasesekara. Iyo yose ikinzu ikingure mu izina ryawe, ikibuza umunezero wacu kumanuka ngo ugaragare mwami, turagisenya, turagikura. Abavandimwe batarakizwa, indwara, ibibazo bituma mwami tutanezerwa, abana bacu barwaye, abagabo, abagore, inshuti zacu zirwaye, zituma tutanezerwa bikwiriye kubera agahinda tugendana. Turakwinginze data ngo ubibuke data, niwe wenyine ufite ijambo rya nyuma. Yesu tugenderere, Yesu dukoreho, Yesu vugana na Yesu, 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 Yesu we, kora ibitangaza byawe, abantu bacu bakizwe Yesu, abantu bacu bakumenye, abantu bacu bagukunda. Bene data, ijambo ry'Imana riravuga ngo ntimukareke gukomeza mukora ibyiza, muzasarura mutagwa isari. Hari imirimo myiza mwakoze, mwakoreye ubuzima bwacu, mwakoreye iyi ministeri, mwakoreye bene data benshi. Bavandimwe, ntimuzacogore kugira neza. Muri uyu mwanya ziko mwitanze, mwakoreye Imana, na n'uyu munsi mukikoreye. Ari bene data barangije, arabatangiye, ari bene data namwe mushigikiriye umurimo, mukawushigikira ikibyanyu mu buryo ndetse bw'ibanga bukomeye no mu buryo bugaragara. Uyu mugoroba ngiye kubasabira umugisha w'Imana. Imana ibibuke, ntibibagirwe kandi ntibatererana. Hari bamwe mufite ibibazo bidashobora gukemurwa n'umuntu uwo ari we wese. Hari abantu bashobora kubikemura bonyine, hari n'abandi n'abantu kuri iyi si badashobora kubikemura, bizakemurwa n'Imana yonyine. Ngiye gusaba kugira ngo favere y'Imana ibazeho. Ushobora kugukemurira ikibazo, Imana iguhuze nawe agikemura. Ikibazo
gukemurwa n'Imana yonyine, yimanukire igusanga aho igukemurire. Hari abarwayi muri twebwe, hari abarwaje muri twebwe, hari abafite ibibazo muri twebwe. Uyu mwanya ngiye kubereka Imana, ngiye kubaha Imana kugira ngo Imana yacu ibibuke. Yesu, ndaje imbere yawe Data, zanye aba babyeyi Mwami, aba bakobwa Mwami bafite ibibazo bikomeye, ibibazo bigoye. Hari ibyakemurwa n'abantu, hari ibyakemurwa nawe. Ibibazo byo mu mitima imbere, ibibazo by'amagara, ibibazo by'abantu hanze, ibibazo Mwami by'amarongo, ibibazo by'imyenda, ibibazo by'imishinga bakoze itari micamo neza, ibibazo by'ubwenge, ibibazo by'abaturanyi, ibibazo by'ababayoboye hejuru yabo, ibibazo badafitiye ibisubizo Data. Ndabazanye imbere yawe, ndabazanye imbere yawe Data, mu izina ryawe Yesu. Ibuka ubwoko bwawe, ibuka abana bawe, kora ibitangaza byawe, kora ibitangaza byawe, kora ibitangaza byawe, kora ibitangaza byawe Data Yesu. Jesus. Aba babyeyi Mwami twaragendanye mu bihe bikomeye, tugendana mu bihe byiza. Babyeyi twatangiranye umurimo, abandi baje Mwami badusanga hagati, ariko barakomeza nabo. Abandi baje ibyo bundi, ariko nabo barakomeje Mwami. Hari abakoze muri uwo mu gitondo, hari abakoze ku manywa, hari abakoze mu mugoroba. Ndasaba ngo bahembe Data, bahembere umurimo wawe, bahembere igikorwa cyawe. Wibuka amarira yabo, wibuka agahinda kabo, ibibazo bafite bikomeye, haba mu mago, haba mu bana babo, haba mu mirimo yabo. Ndagusaba ngo ubibuke Data. Tuyemere ko Satani akomeza kutwivuga hejuru, kuko nta cyubahiro cyawe kibirimo. Tuyemere ko Satani akomeza gusuzuguza izina ryawe abana bawe bitiriwe. Tuyemere ko Satani akomeza kudusuzugura mu banyabyaha bavuga ngo Imana yirihe, baducira imigani ngo turasenga, ngo turazinduka, turiyiriza, dutanga amaturo, dutanga ibiki, ngo Imana yabirihe. Garagara kuri Imana yacu babibone Mwami, garagara kuri Imana yacu babibone Data, garagara kuri Imana yacu babibone Data, garagara kuri Imana twemeye bayibone, babibone Data, garagara kuri Imana twizeye babibone Data. Kuko ibitutsi Mwami by'Abafilisitiya biraturuhije, ibitutsi bya Goliyati biraruhije. Goliyati aducunaguza umunsi ku wundi. Ndagushimira ko yari umunsi wa 40 agiye gutsindwa, agiye gutsindwa, kuko uhagurutse uri Imana yacu, uhagurutse uri umwami wacu, uhagurutse uri urutare rwacu, uri ingabo nto n'ingabo nini, uri uducumu twacu n'icumu ryacu, uri inkota ityariye mugiyo. Yesu. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Uri ingabo idukingira, uri umutabazi, uri umugabo w'ingabo, uri umutwaro uhambaye, uri igitangaza, uri isoko tuvomeramo amazi y'ubugingo. Bibuke Data, iri sengesho dukoze ryandikwe mu gitabo cyawe cy'urwibutso. Igihe cyose bazaba batarapfukama bagusaba ibyo benda kugusaba, uzabumbura icyo gitabo cyawe wibuke. Muri bo hari abazi gusenga n'abatabizi, hari ababishoboye n'abatabishoboye. Tuzabibazize bose uzabahembe Mwa. Iri sengesho rigukoreho n'abanyentege nke muri bo, abatagira ibihe, abatagira umwanya wo kuba mu maso hawe. Ndasaba Data, tubahagariye nk'abatambyi, uko Yesu yasenze isengesho ry'igitambyi ahagarira abigishwa be bananirwaga no gusenga. Mana, niko natwe tubahagarariye muri iyo mwanya. Ndagusaba ngo
abadafite imbaraga mu gusenga iri sengesho mwami ribazamure, ababishoboye nanone ryongere ribazamure cyane. Urakoze kutwumvisha kandi dutegereje igisubizo kiva iwawe, mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu twizeye, amen. Reka duhe Yesu amashyi menshi n'impundu nyinshi cyane. Umwami wacu arabikwiriye guhabwa icyubahiro, kwiriye gushimwa.